se nkubabarire byagenze bite? Ati mbabarire ntabwo byabaye, ntabwo nagiye kureba uriya muntu, nari ndi kumwe na padiri nawe turi kumwe twarararanye iriya joro ryose. Ni uko igihe cyo gusezerana imbere y'Imana mu kiliziya nagiye kubona mbona haje umupadiri wararanye n'umugore wanjye. Padiri wararanye n'umugore wanjye niwe waje kunsezeranya imbere y'Imana mu rusengero. Hello family and friends, mumeze mute? Tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Reka twizere ko mumeze neza, twego turashimira Imana tumeze neza cyane cyane. Niba ari ubwa mbere dusuye tuguhaye ikaze, kandi n'usanzwe udukurikirana welcome again. Twishimiye kubana namwe kandi cyane. Hanyuma rero nk'ibisanzwe abantu bashyashya icano yacu muduha inkuru zanyu tukabagira inama tukazitangaza mu mwanya wanyu, ku bantu cyane cyane batifuza kugaragaza amasura yabo, abantu batifuza kwemvovinga amazina, abantu badashaka gushyiramo amajwi yabo, muradutuma tukabatumikira tugatanga inkuru yanyu, hanyuma tugasaba audience kuza kubaha inama bitewe nuko inkuru yanyu yifashe. Hanyuma rero ku bantu namwe mwifuza kwigaragaza, you are more than welcome, mwatubwira tugapanga uburyo twabigenza tukabarekodinga inkuru yanyu ikaza gutambuka. Reka rero dukomeze inkuru uno munsi. Inkuru uno munsi ni akasamutwe, muranyihanganira rwose, noneho mva ko njya mbabwira ngo biki n'ibiki, uno munsi noneho numvishije ari danje. Ngende umwana avukiye mu bana 10, famiye y'abana 10, abantu babyeyi mwabyaye abana benshi, hi ababyeyi mwabyaye kuva ku 10 plus, much respect. Navukiye muri famiye y'abana 10, abo bana 10 bose nkaba narindi umwana w'umuhungu, abakobwa bari 8, twari abahungu 2. Ibyo nawe urumva icyo bisobanuye mu muryango wa Kinyafurika. Uwo mwana w'umuhungu yari umwami, ati nakorerwaga buri kimwe, ati ku buryo n'igihe umunsi wiraga nakojeje ikirenge hasi, kubera bashiki banjye bansimburana bebe ahantu hose banyitaho kuko naje nkenewe cyane. Iyo ni imico y'iwacu turayisangiye, ibyo ngibyo muri kumva icyo nshatse kuvuga. Hanyuma rero ati ngumana n'umuryango wanjye gutyo twishimye tumeze neza, ariko kubw'amahirwe makeya umubyeyi wanjye papa utubyara yaje kwitaba Imana. Mu kwitaba Imana kwa papa, mama asigaranye abana 10. Uribaza umubyeyi wo mu cyaro kurera abana 10 icyo bisobanuye nawe uracyumva. Ati mama yasigaye wenyine adusigarana uko tungana, ariko kubw'amahirwe ibyo byari bya kera. Ati kera imirima yareraga, mama arahingaga bigakunda tukarya ubuzima bugakomeza. Ati ikintu gishimira Imana kuko mama nta n'umunsi n'umwe yatubwiye ati mugende muryame mutariye. Ati ibyo ntibigeze bibaho. Mama yaratureze, papa yitabye Imana n'umwana muto ufite imyaka 6, ariko muri iyo myaka 6 nta kintu nabonanye mama. Ababyeyi babyara abana b'abasingle mother cyangwa se abapfakazi cyangwa ababyeyi barera abana bonyine, ni ukuri respect, mwubahwe cyane kandi mwubahwe na bose kuko muri abantu bakomeye. Hanyuma rero umubyeyi wanjye abikoze gutyo andera n'abandi bavandimwe banjye 9. Ati iwacu twatojwe gusenga. Mama yese abona ko apfakaye, kandi apfakaye ari umubyeyi ufite abana benshi, ikintu cyo gushaka ahita agishyira hasi. Mama aduhata ikintu cyitwa kumenya Imana. Mama umugabo yaramaze kuba Yesu, yirirwaga agiye gusenga. Ku cyumweru twari tubizi ko umwana utajyanye na mama mu misa, tukaba tuzi yuko atari busangire na mama ku meza. Ni ukuvuga ngo yari must, twagombaga kujya gusenga, twumvaga nta bundi buzima. Ibyo rero twarabitojwe tunabikuriramo turanabimenyera, tuba abana bo mu misa, tukaba tuzi ko ku cyumweru nubwo ibindi byose byo mu byizi bitakunda, ku cyumweru ni misa. Turabimenyera, turangije kubimenyera. Hanyuma rero ndangije primaire njya kwiga muri secondaire. Muri secondaire nagiye kwiga mu mujyi, basezeye icyaro. Ati ngeze mu mujyi, urabizi ukuntu hano mu cyaro byabaga bimeze kera, atari ubu ngubu, kera babaga rimwe na rimwe nta nkweto bambara, agenda nta nkweto, cyangwa kandi akumva nta kibazo, atari uko wenda bazibuze, ariko kubera nyine the way ubuzima bumeze. Ati ariko nageze mu mujyi udukweto nkatumesa nkaduhanagura nkiyitaho. Ati mbona ubuzima burahindutse muri secondaire aho nigaga. Hanyuma ati nkuko ndi wa mwana akuriye mu bintu by'Imana, nageze muri secondaire nagiye ngezeyo, urabizi ko habaga amagroupe menshi, ugasanga hari za anti-sida, hari za ari amagroupe yabaga hari atandukanye. Na joininze bitaga abaregionnaire. Abo ngabo babaga abanyeshuri benshi badusereza ngo turi ingabo za Mariya, bakavuga ngo mbega mu ingabo z'abagore. Murabizi ibintu byo muri secondaire namwe. Hanyuma
ati turambamo, ati kuva nkigera ku ishuri nahise joininga izo ngabo za Mariya kugeza ndangije segonderi, imyaka 6 yose mba muri iyo groupe. Ati natangiye bisanzwe bigera aho ngaho bari barimo bakagenda bavamo, bakuze bakagenda bavamo barangije amashuri nyine. Ati naje kurangiza ishuri ndi perezida wabo. Ubwo rero aho ngaho nk'abandi wa muntu n'undi we mvuvinze mu bintu by'Imana cyane, nkasenga buri cyumweru, nkumva no mu mutwe wanjye no mu bitekerezo byanjye umugore udasenga nta kintu twavugana. Atashitse yanjye akambwira atari kundi wowe kopine wawe biti kuko ati twigaga, yambwira ati twigaga cye ntago mbizi, umuntu aza kubimbwira niba mubizi. Atari ku bantu ba kera umwana yatangiraga segonderi afite imyaka 16. Ati kuko ngiye narangije ishuri mfite imyaka 22. Ati nari umuntu w'umugabo nanjye ugeze igihe cyo gutekereza ati kurambagiza bite, gushaka bite, nazashaka ntangiye nyine kugira izo mindset zo kumva ko nanjye nzashaka umugore bise bizaba bimeze biti. Ati nibyo ngibyo nanjye nibazaga. Atari ko abanyeshuri bandi bakambwira batari ko kopine gute tweka kopine gute wiga ahantu imyaka 6 ukaba nta n'umushero uhafite. Ati bakambaza none bambaza ati ikintu gitangaje, ati narababwiraga ati muramuzi uwo nshaka ni umukobwa usenga. Ati ndagiraga wira kwa kundi ugira utu emotion ukumva ukunze umuntu, ati ariko najye kumureba nasanga atari umuntu usenga. Ati cyangwa ku cyumweru namuco nkabona arimo ari mesera ibintu byo kujya gusenga nta kintu bimubwiye, amarangamutima agahita ashira. Ati nuko byari bimeze. Wumve rero impamvu nabitinze no kugira ngo mbumvishe level y'uko nashakaga umugore usenga. Hanyuma ndangiza segonderi. Ati ndangije segonderi umushuti wanjye abona akazi ahantu heza. Hanyuma amaze kubona y'akazi ati tukajya tuvugana. Ati ubwo nanjye nari ndangije segonderi nyine twaturangije. Ati tukajya tuvugana, atarangije arambwira ati nkubwire, ati so uri kuvuga ngo urashaka umukopine usenga? Ati uwo nabonye we ni muri umuntu wa Bikira Mariya. Ati ni umukobwa mwiza, ati umukobwa wemera agakererwa akazi ariko akaza gusenga. Ati uwo ni umukobwa nakuboneye. Ati mva ni umukobwa mwiza usenga, umukobwa uzi Imana my friend. Ati buri noneho urabizi ko kenshi abantu benshi basenga Sunday. Rero yibonye umuntu usenga agate mu mubigizi aho ari umuntu byumva. Ati yarambwiye ati umukobwa akwemera agasiba akazi, ati ariko akaza avuye mu misa. Ati nese no ibintu byose birangiye ndavuga nti nitaye ku kintu na kimwe ngomba kujya kureba uwo mukobwa. Ati mba ndirukanse ngiye kureba uwo mukobwa. Ati ubwo ngezeyo ndamureba. Ati aramuhamagara muri ofisi kuko ni wari umukuru w'uwo mukobwa, mbega umukobwa yakoraga munsi y'uwo mushuti wanjye. Amwibarisha utuntu nyine twatundi nawe umuzi abasore buri basore namwe ntago mworoshye. Uzi umuntu kugupasinga ukaba utazi ko urimo abantu barimo barakuvugaho cyangwa ari wowe point ari donc ntabwo yarazi ko ari we barimo baravugaho cyangwa ari we nyamukuru, ari impamvu nyamukuru uwo muhungu araho. Ati kuko n'undi nsanzwe mpagenda. Atari ko aramuhamagara amwibarisha utuntu nyine turanga tuterekeranye turangaho nyine. Ati umukobwa nari ntamenye ibijya mbere. Aceceka ambwira asobanura ibyo asubiza. Ati mura n'umukobwa mwiza, umukobwa w'inzobe ufite physical appearance ni nziza. Ati noneho nakubitiramo imico yuko ajya gusenga buri munsi. Ndavuga nti undi ni we wanjye. Ati ubwo birarangira nta kintu namubwiye, umukobwa aragenda. Umukobwa arangije kugenda. Ati kera abantu banjye byari bigoye gutereta kera. Ati kuko nta telefone zari zihari, ibintu by'ama email byari bitari byaza, bitari byatangira gukora. Ati ugasanga niba umukobwa ushaka kumutereta ida ugomba kumusanga ahantu akorera cyangwa acunga amasaha batashye ukagenda ukamwomeka. Ati cyangwa kohereza akandiko. Iyo niyo yari inzira yonyine. Ati ubwo rero gutereta byabaga bigoye cyane cyane ku rwego rukomeye. Ati natangiye kujya ngenda nyine nkamukurikira nyine nkajya kuri ka kazi ka wa mushuti wanjye. Ati nkamuganiriza, umukobwa ko muganiriza donc ntiyigeze anyemerera. Ntabwo yigeze anyemerera ko tujya mu rukundo. Atari kubera komeza nyine nkakomeza nkagerageza nkahatiriza bya bindi. Atari ko nkabona hari imodoka yajya imuzana. Ati nkigenda nagiye kureba wa muhungu. Ati cyangwa we namucyuye. Atari ko imodoka siramenyaga ngo ni yandi. Ati ubwo naciye iminsi wa mushuti wanjye arambwira atari ko sha. Ati ubanza nubwo nakurangiye. Ati ubanza nakurangiye kabutindi. Duti se biti. Ati uzi ko wa mukobwa ati hari igipadiri hano kimumereye nabi. Ati hari igipadiri kitamworoheye. Ati niyo makuru ndi gukandagira. Ati ibyo bintu ndi kubyumva. Ndarambwira atari ko ntundumiye. Atari ko ubundi wa mugabo we reka nkubaze. Ati ubundi utekereza ko umuntu usenga ujya mu misa buri munsi umukobwa ubundi mwagira ngo ngendere muri field y'abandi, mwagira ngo abantu bamuvugisha bari bandi. Ubu biteye ikibazo ko padiri ya dropping umukobwa cyangwa se ya depose umukobwa wirirwa ujya gusenga buri gitondo
abona buri munsi ati kumudepoza ati wumva ari ikibazo kirimo ati n'ibyandi by'amatwi ari mu rupfu atumva nahise mvuga ati ubwo nyine impamvu ari kubivuga kuriya ati ntago azi ibijya mbere mwihorere bamubwiye nyine ni ibintu bamubwiye biranga bidafatika ati umuntu ukunda nta n'ikintu wumva ibyo bintu nahise mbitera ishoti kandi mu by'ukuri ati n'umukobwa twe tutarakundana ati ubwo rero mbitera ishoti numva ntashaka kubyumva ati numva rwose ndanabipinga cyane mbinumva kure cyane nuko ati byageze aho ngo mbona akazi ariko mbona akazi hanze ya Kigali mu ntara ati nkajya mu ntara gukora gushaka ibiceri ati rero bituma ntabona umwanya wo gutereta noneho wa mukobwa simfite uburyo muvugisha kuri telefone nta yindi communication ihari ati none ntangira kugenda na bya bindi bambwiye bya padiri ati no kuba ndi kure ye kandi kari gari kose kararangira ndakomeza nitetera abandi bakobwa ati none umusore ndakomeza nkareba abandi nyine numva nyine byandi byararangiye njyewe nagira amahirwe mbona bourse njya kwiga mu Buhinde ati mu gihe cyo kujya kwiga namaze imyaka 2 muri iyo myaka 2 mu by'ukuri sinavuganaga na wa mukobwa ati mu gihe cyose namaze mu Buhinde nta communication n'imwe nafitanye nawe ati ariko muri iyo myaka 2 nza muri vacances nje muri vacances hamagara umuranga wanjye inshuti yanjye twicara ahantu tunywa byeri turasangira turaganira ati mu gihe turimo turaganira twivugira rimwe 2 3 namwe murabyumva inshuti za kera zahuye ndumva ntare ko wa mukobwa yageze kundangira ubundi abahehe ati uwe mukobwa se ati nta mukobwa yibuka ati mwakoranaga n'iki ati ati turacyakorana ataracyatuye nangaha ati none se nta muntu urazana inzoga nta kintu wapi ntago baramutwara ati reka aracyari umukobwa ati okay mbisiga ndangije wa muhungu agiye ku kazi abwira umukobwa ati sha ufite inkuru ishyushye atuze ko mushushu be wawe ari hano ubwo urumva nyine ukuntu bimubwiye ngufite inkuru wa muntu wawe mwajyaga muvugana wa muntu ajya kukuvugisha wa mushuti wanjye runaka yaraje ari hano mu Rwanda yaje muri vacances ati kuba yaranagiye kwiga mu Buhinde byo umukobwa nawe yarabizi ati ubwo umukobwa atamuga ati muhamagare ati ndahaca turaganira ndamusuhuza nk'ibisanzwe turavugana turaganira umukobwa nabona visa ajya hanze ati muri uko kugenda noneho harare network nziza tukajya twandikirana sasa tukandikirana tukavugana ati umukobwa turaganira turavugana ati noneho mu mezi 6 yamazeyo ati buri munsi twaravuganaga turagenda no tubuildinga cya kintu ati yagiye kuhava tujye gukora ubukwe atumva umuntu ubwo ntitwasuhukanye ntitwajyanye hanze ngo twicarane tunywe donc nta kintu kimwe cyo kubagarira urukundo twakoze turebana mu by'ukuri ubwo ntabwo twari tuziranye kuko igihe nashatse ko dukundana ntibyakunze igihe rero bikunze twese nta n'umwe uri hafi y'undi nta tudafite umwanya wo gusohokana ngo twigananeho tumenyane wa mukobwa ndamubaza ndamwandikira ariko iminsi yose tumaze tuvugana atubu pepe nta kantu kari kaza ngo wumve akantu ka feelings kanjye nyine kakuzaho umukobwa atumba nkubwije ati rwose ati sinakubeshya ati ubu ngubu noneho nanjye naguyemo ati sinzi ukuntu byagenze ati ariko nanjye nkwiyumvamo ati ese ati nkwiyumvamo pe ndati basi niba unyiyumvamo noneho basi reka dukora ubukwe dutegura ubukwe umukobwa ava hanze muri cya gihugu yari yagiyemo aragaruka ati nanjye ndagenda duhurirayo turagiye dukoze umurenge twagiye muri commune kera niko babyitaga ubu ngubu babyita ngo ni umurenge nuko twagiye muri commune turangije habura icyumweru ngo dukore ubukwe atariko njye nkimara kubana na wa mukobwa tukimara kubonana ati namusanzeho defiteye ubwoba hari abantu babeshya inshuti hari abantu babeshya ku buryo umuntu akubwira ati iyi phone buriya ifite ibara rya papa agatakubwira ati iriya phone ni papa we nayibonye iyi telefone ntago ari gold rirabara ni papa cyangwa se papa ni mauve rirabara ni mauve ati nuko umukobwa yangenje yakubeshya ibintu bidakenewe nkuko umuntu akubaza ati se uri hehe nka kugira ngo akubwire ati wenda ndi muri salo agahita akubwira ngo nagiye ku isoko kandi nakubwira ngo uri muri salo nta kintu bihindura nakubwira ngo uri mu isoko nta kintu bihindura ati kumenyera kubeshya ku buryo abeshya all the small details zose ikintu cyose ari kubwira mbega muri detail amagambo yose muganiriye niba akubwiye ibintu 5 ati 4 muri byo ni ibinyoma kimwe nicyo cy'ukuri cyonyine
ariko ndavuga nti ibingibi bizamenye bizahinduka, sinabyita numvaga ari udukosa dutoya tuzahinduka. Umuntu w'umugabo ntabwo ajya yibwira umuntu turambeshye ateretse mvuga nti tuzahinduka. Ati ubwo nsubira inyuma, mama yarabeshe umukenyero, yarateguye, yarahamagaye inshuti ze zo mu cyaro, inshuti n'abanzi. Ati murabizi abantu bafite n'abanzi, burya umuryango ufite inshuti ufite n'abanzi, ibyo ni ibintu biri nature, twese turabizi, nta muntu ukundwa na bose kandi nta n'uwangwa na bose. Ubwo rero ati nanjye mama yarafitemo bamwe nyine badakunda umuryango wacu, batishimiye ko twasucceedinze tukava muri bwa buzima bw'ubupfubyi tukabaho, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ubwo rero ati bose mama yaratumiye bose bari kuri gahunda, ubukwe nyine ari ubukwe. Ati mama arafite imyaka 80. Ndavuga nti nta kintu cyiza nahemba mama kumukorera buno bukwe. Ati ubwo rero twasubiye kuri ya side y'urukundo. Ati wa mukobwa wanjye, fiance wanjye, copine wanjye, ubukwe bwenda kuba habura icyumweru kimwe, one weekend, ubukwe bube weekend imwe ari yubura kugira ngo ubukwe bube. Ati byagenze bite? Ya weekend imwe ibura ngo ubukwe bube, umukobwa arambwiye ati hari umushuti wanjye umumansere ndi bujye gusura, tutuye ahantu nashatse kuvuga, tuvuge nyine ko ari ahantu kure nyine ni muri Kigali ariko inyuma. Kandi ubwo urumva ubundi ko bwa niya kera imihanda ya Kigali itarakorwa, hakiri ivumbi gusa, urumva nyine ni bya bihe bya kera, hari ahantu kure ku buryo no kwideplace ugerayo nabyo bitwara umwanya. Ati ubwo rero aho hantu hari kure, ambwira ko hari bujye kureba uwo mumansere ngo akamusura, wakararayo wakazagaruka ejo. Ati ndamubwira nti ibyo ntabwo mbyemeye, ntabwo nemeye kujya gusurana. Ati ndamubwira nti simbishaka. Umugore arambwira ati reka tukugise utabishaka. Ati ndamubwira ntabwo mbishaka yiwe, ariko yanga kunyumvira aragenda. Ati muri uko kugenda arambwira ati ariko ari umupadiri buze kuntwarayo nyine angezeyo, nta kibazo. Ubuhe ko nafite twa story twa kera tumbwira padiri ukuntu ibyo mubyibuke. Ati ngiye kubona mbona umupadiri araje aramutwaye. Ati baragiye. Atakimara kugenda ati umutima wanjye binyangamuntu, ndavuga nti hari ikintu tu. Ati kubera ko karitsiye yambwiye ari karitsiye izwi, reka nzamuke njye kubaza ko ari umumansere ubayo, ndavayo mumenye. Ati kuko yaramubwiye n'amazina. Ati ubwo ati mafashe moto hantu nagiye kubaza abantu, ariko se umuntu twari runaka muramuzi? Urabyumva nyine muri karitsiye umuntu umumansere ampresi ntago ari abazwi, sibyo? Ati ndabajije around, abantu barambwira ati umuntu ntago aba hano, iryo zina no umumansere ntago aba muri karitsiye, ntago ari haba pe. Okay, kuko nari nzi ko mbeshya, kuko nari muzi ingeso yo kubeshya. Ndavuga nta kibazo, sawa murakoze. Ndahindukira nsubira mu rugo. Ati bukeye mu gitondo copine yanjye arifasha araje, ndangije arambwira nti bimeze bite se? Nti sawa. Ati yewe, ati mansere runaka ambwiye ngo ngusuhuze. Ati ese mera niki kintu wavuga bashyira mu mazi Kigali? Ati ese mera nk'amazi, urana ikintu gishyushye iyo ukibonye muri barafu, muri ice cyangwa se. Ati ahita konjerwa, ati abura kwirwa. Ndavuga ati mbwira. Yambwiye ngo usuhuze. Ati mbabarira. Ati ndatakambye, sabye imbabazi, mumbabarire. Se nkubabarire byagenze bite? Ati mbabarira, ntabwo byabaye, ntabwo nagiye kureba uriya muntu, nari ndi kumwe na padiri nawe turi kumwe, twarararanyirira joro ryose. Ati iki cyaha ntabwo ari icyaha cyo kumva ngo uhite wumva uragikize. Ati nese numva ewana ngiye kurushya iminsi kabisa. Ndavuga nti ubu koko ibi bintu bizakunda, ibi bintu nzabivamo, ibi ni ibiki? Numva neza birancanze. Ati ndicara ndiherera ndatekereza, aho rero nakora ikosa rikomeye. Ati niyo mpamvu mu gusharinga inkuru kwanjye no kwigisha abantu mu gufata imyanzuro, nujya ubona inzira itagenda kare jya uhita uvamo wiruka bitari byakubaho. Ati ngere ko nabigenje ndabye side ya mama. Ndavuga nti mama umukecuru w'imyaka 80, nimubwira ko ubukwe butakibaye akagira heart attack cyangwa zino ndwara zindi arizo zose zishobora gutuma atabaho, icyo kintu nzagikira. Ati mama inshuti yatumiye n'abanzi bose batangira bishimiye ngo ubwabo bukwe burapfuye. Ati ndabitekereza numva neze neza mbuze umwanzuro. Ndavuga nti so mama agiye yitabye Imana ko ntazibabarira, ari njye azize
ari amakuru muhaye ati ndavuga ngiye gukora ubukwe kubera mama ati mama nta kintu atankorera umupfakazi yandwanyeho ngiye gukorera ubukwe mama ati ubwo bukwe ndabukomeje ndamukomeza sinagira ikintu mvuga ati inkuru yasohotse umuntu wa mbere nayibwiye harashize imyaka 12 narubatse urugo ni igikomere nagendanaga mbana nacyo narabuze namena ngo nkivuge mu gake basi ati rwo rugo ndarwubatse ndangije kurwubaka ati kameme harimo akantu deje kandi kanini ati ariko nshaka undi muntu w'umupadiri uzadusezeranya utari wa wundi ati tubijyamo atari ku mugore wanjye sinzi ukuntu arameze yarampinjarikaga rwose ati ibintu byose niba bikoraga ati byageze aho ngaho twemezanya undi mupadiri ariko kesi itangaje nuko igihe cyo gusezerana imbere y'Imana mu kiliziya nagiye kubona mbona haje umupadiri waranye n'umugore wanjye padiri wararanye n'umugore wanjye niwe waje kunsezeranya imbere y'Imana mu rusengero padiri ahageze ati nese numva ranjye wagira ngo afashe ibi ice bagatamiramo ibizi bishyushye ati n'ubushaka kubingendekeye nahise numva mbaye timide tinumva ibintu byose biranze ati yampaye urugero rwiza arambwira ati nemeze kadahumeka umuntu ayibona ino bashyira mu mirima igacunga ibigori cyangwa imiceri kugira ngo ibisimba bitaza kubirya ati nari kadahumeka itikoraho kadahumeka nziza ihagaze mu murima imeze gutya baravugaga ngo tanenga ngahita ntanenga bavuga ngo hagarara gutya ngahita mpagarara kubera ko ntari nzi biri kujya mbere ati nemeze nk'umuntu nemeze nk'igicucu gihagaze ahantu vuga se akasoma ijambo ry'Imana akavuga ibintu byose ngiye nkabona nkamutumbera gusa ati ikintu cyaje kunyemeza ko byakomeye nuko ubukwe burangira ati nari ndimo mpura n'abantu nkavuga nti se kuki utantahiye ubukwe ati ariko numva nakumira ntabwo nagutahiye ubukwe kandi naraje kugufelicita imbere ni ubukwe bwawe ati none se nagutahiye ubukwe ati ni pardon ati mukanya ati nkabikubita undi ati nigusha koko mama we ntantahira ubukwe ati ariko urarwaye ati kandi mama mwarifotozanyije imbere yere gutahiye ubukwe ati mpitambona ko something is wrong ninkomeza kwensistinga akomeza kuvuga ikintu kimwe ndaza gusanga ahubwo nivuyemo abantu babone ko mfite ikibazo mu mutwe ati mpitavuga ntabwo icyo kibazo nongera kukibaza iyo ni level yo kumva uburyo ubukwe bwe ategeza vuba mu pe yarahari nyine ameze nk'akadahumeka yagaza aho hantu itazi kiri kuba mubona ko ingurube yabaye ndende noneho ndaza kubakomeza muri part 2 kugira ngo ni ndende kandi noneho iri biratangaje ni ukuvuga ngo ubukwe bwararangiye ubukwe burangije kurangira barataha noneho part 2 ngiye kubakorera iragaragaza uburyo baje kugera aho ngaho bajya hanze bose bagera ngo barabyara barangije kubyara mu bana bane babyaranye ndabereka urugendo rw'uburyo yasanze babana bane bose nta n'umwe we urimo ibyo nibyo tugiye kwiga haraza kugarukamo ifungu haraza kugarukamo polisi haraza kugarukamo usanga abana atarabe uburyo yapimishije DNA ibyo byose don't miss it out iraza kuza muri part 2 kubera ko inkuru ni ndende nyivuze yose kano kanya gutya ntago nayisoza kandi ntago nayivuga neza muri detail nkuko nayihawe ubwo rero part 2 watch out for it iraza kubabwira ibyakomeje nyuma yuko asezeranijwe na padiri waryamanye n'umugore we ku munsi w'ubukwe bwe hanyuma rero niba wumva ushimye ibyo dukora ukumva wifuje nawe kuba one of the member ya Muhoza Real Talk ukumva waba umwe mu banyamuryango wa Muhoza Real Talk ukumva twasangira ibyishimo subscribe liking sharing dukomeze dusangize abantu inkuru iyi nkuru tuvuga ntabwo birangiriye aha ndababwira ko 100% iyi nkuru iraza gufasha undi muntu uri bukurikire nawe niba ari guca mu kintu nk'iki amenye gufata umwanzuro kare amenye kumenya ngo se iki cyakunda ati kuko yarambwiye ati natinye navuze se nkore divorce ubwo butari bwabaho umuntu wagiye mu murenge kuko nintandukana nawe ni divorce ndasenya urugo ntarubaka ibyo nibyo yatinye bivamo ibindi bikomeye gusumba iyo bikora kare ibyo rero ndaza kubibabwira muri part 2 gusa ndabizi ko izi nkuru dutanga zifasha abantu benshi bakahumuka mu maso bakabona ibyagiye bikurikira cyangwa n'ingaruka zo gufata imyanzuro nabi hanyuma ikindi kandi dufite group ya WhatsApp twakreye y'abakunzi ba Muhoza Real Talk umuntu ndaza gushyira link hano mu kiganiro niba mbushaka kujoininga group ukabaza ukagira inama abandi bantu hari natifuza ko inkuru ziza kuri YouTube tuzisharinga muri group mugahabwa inama hari muri group
niba kandi uri umuntu wumva ushaka kugira itafari wongeraho, kuduha igitekerezo, kutwunganira, iyo group irahari for you, ukande kuri link hanyuma winjiremo uze tubane. Ikindi rero mbasabiye amahoro y'Imana, imigisha y'Imana, mukomeze mumererwe neza ahantu hose muri. Imana ibarinde. Ciao.